Uretse kugenda, ubanze wumve ubuzima bw'umukinnyi wa filime butangaje cyane, umukinnyi bita Jackie Chan. Uyu Jackie Chan ni umwe mu bakinnyi ba filime bakoze ibintu bitangaje cyane, bimwe biteye ubwoba, ndetse bigaragara ko Jackie Chan yakunze filime bikagera n'ubwo akunda filime kurusha ubuzima bwe. Jackie Chan, amazina ye nyakuri bamwita Kong Sang. Iri ni izina riri mu rurimi rw'Igishinwa. So uyu Jackie Chan bita Kong Sang yahawe iri zina akiri mutoya cyane, gusa mu bukinnyi bwa filime cyangwa se mu gukina filime bamuhaye izina ry'Icyongereza rihita rimuhama igihe yari ari gukina filime. Iryo zina ni Jackie Chan. Uyu nguyu Jackie Chan wavukiye muri Hong Kong, aho nanone ni mu Bushinwa. Jackie Chan cyangwa se Kong Sang yavutse tariki 7 Mata mu 1954, bivuze ngo Jackie Chan wo muri Hong Kong afite imyaka irenga 70, gusa aracyakina filime. Dore bimwe mu byaranze ubuzima bwa Jackie Chan cyangwa se Kong Sang. Mbere y'uko tubivugaho, ni ibintu bitangaje cyane. Ndagira ngo wowe ukurikiye ubanze ukande subscribe, ubundi ukandire like. Aho numara kudukandira like, turagusaba umwanya mutoya cyane kugira ngo wumve ubuzima bwa Jackie Chan butangaje cyane. Nyuma y'ubuzima bwe, ndakubwira ibintu 10 bidasanzwe byakozwe na Jackie Chan, byaranze ubuzima bwa Jackie Chan cyangwa se Kong Sang. Ibyo bintu ni ibintu bitangaje. Niwe mukinnyi wa filime ufite ibintu bitabaho byaba byararanze ubuzima bwe. Uyu nguyu Jackie Chan yavutse ku babyeyi bakennye, bakennye cyane, hahandi nta rwara rwo kwishima, hahandi umuryango wasabirizaga, hahandi batari bafite amafaranga yo kumwishyurira ishuri. Ibyo twakwita nk'amahirwe, Jackie Chan yabonye amahirwe yo kujya kwiga mu kigo bita Opera. Utagira ngo yagiye kwigayo ibindi bintu, Jackie Chan yagiye kwigayo ibyo bita imyitozo ngororamubiri. Jackie Chan aragenda yiga neza mu kigo bita China Drama Academy, aho yitoje imyaka hafi 10 yitoza ibintu bijyanye n'imikino njyarugamba cyangwa se imyitozo ngororamubiri. Jackie Chan yatangiye kugaragara muri filime akiri umwana, nyuma aza kuba umwe mu bakinnyi bakomeye ba filime z'intambara, ibyo bita Kung Fu Master cyangwa se filime za Kung Fu. So Jackie Chan azwi cyane kubera gukora stunts z'ubwe, biriya bita abantu ngo ni montage. Rero uyu nguyu bita Kong Sang cyangwa se Jackie Chan ntabwo ajya agira ibintu bya montage, niyo mpamvu ubuzima bwe ubu ngubu tuvugana buri mu kaga, ari hafi gupfa. Uyu nguyu Jackie Chan yashaje vuba bitewe n'iki kintu cyo kuba yakora ibintu bitarimo montage. Niba ari ugusimbuka ahantu harehare, arahasimbuka koko bya nyabyo. Niba ari ugukubita ingumi ku giti, Jackie Chan ahita ayikubita ku giti ako kanya, agacika ibisebe, ariko agakomeza agakina. Jackie Chan yamamaye kuri filime bita Drunken Master, Police Story, Rush Hour and Shanghai Noon. Rero mu mwaka wa 2016 Jackie Chan yahawe igihembo cya Honor Academy Award kubera uruhare rwe rukomeye mu ruganda rwa sinema. Uyu nguyu Jackie Chan, uretse gukina filime, yakoze ibikorwa byinshi by'urukundo binyuze mu mushinga we witwa Jackie Chan Charitable Foundation. Jackie Chan yashakanye n'umugore bita John Lin kandi afite umuhungu umwe witwa Joyce Chan. Uyu Joyce Chan niwe muhungu wenyine wa Jackie Chan, ni nawe umwana agira, ubwo afite umuryango w'umugore umwe n'umwana umwe nawe wa gatatu. Nguwo umuryango wa Jackie Chan. Jackie Chan, umusaza urenga ufite imyaka irenga 70, na n'uyu munsi hari filime nyinshi ateganya gukinamo. Jackie Chan, ngiye kukubwira ibintu 10 bitangaje ku buzima bwe byaranze ubuzima bwe mu mikinire ya filime. Harimo icya mbere nko gukora stunts ziwe ubwe, bya bindi nababwiye kudakora montage, niba ari ugusimbuka ahantu harehare agahita ahasimbuka. Ibyo byatumye agira ibikomere byinshi. Jackie Chan yakomeretse inshuro zirenga inshuro 100. Mu gihe cyo gufata amashusho harimo no kuvunika amagufwa menshi. Kubera iki? Kubera gusimbuka no kudakoresha montage. Jackie Chan mu mwaka w'1986 yakomeretse bikomeye ku mutwe ubwo yagwaga ku giti ari gufata amashusho ya filime bita Armour of God. Yabazwe ubwonko kandi icyo gihe cyabaye igikomere cy'ubuzima bwe bwose yigeze agira, igikomere giteye ubwoba. Jackie Chan azi indimi nyinshi zirimo Igishinwa, Icyongereza n'izindi zigiye zitandukanye, azimo amagambo makeya. Jackie Chan azi gukina filime akabifatanya no kuririmba, ndetse ibintu bijyanye no kuririmba, za filime ze azishyiramo ibintu twakwita ko ari nka comedy, abantu benshi bakazikunda, akaba ari nawo mwihariko we. Jackie Chan yatangiye gukina filime akiri muto mbere y'uko aba icyamamare. Jackie Chan mu mwaka w'2016 yahawe igihembo bita Honor Academy Award kubera umusanzu we ukomeye muri sinema nk'uko nabibabwiye. Ikintu cya munani, Jackie Chan yamenyekanye cyane cyane kubera kuvanga imirwano ye ndetse n'ubuhanga mu gusetsa, wongeyeho indirimbo ziza ari back song muri filime ziwe, azi no kuririmba. Jackie Chan ukina filime agasetsa. Ikintu cya cyenda, yagize uruhare mu bikorwa byinshi by'ubugiraneza binyuze muri wa mushinga nababwiye, Jackie Chan Charitable Foundation. Ikintu cya 10 ari nacyo cya nyuma, nubwo afite imyaka irenga 70, Jackie Chan aracyagaragara muri sinema kandi aracyakomeje. Wakoze kubana nanjye, njye nitwa The Brown, iyi ni The Brown 250.